byinshi kabisa nakundi nyine ibyo najya biri mu bindembya pe nyine bo bahwere nako ase mane koma umeze nkaho byagucanze vipi wagira ngo ufite ibibazo bya danje mane uri gutekereza ibiki mane ari ibintu biba byancanze mane muri isi kandi byo bibitari ngombwa mane serious cyane mane ase mane nti biki biba bigucanga mane mane twese tugira ibiducanga we ni ibihe biri kugucanga mane bincanga ari byinshi cyambere kincanga Loko no muntu yobaka inzu mani y'ibyumba 10 akaba mu kibumba kimwe. Eh. Ba nte koza ibira kaza. Nibindi bincanga mani nibyinshi. None si nkoko urabona ifite amababare maremare ariko yirukanga ikaguruka muri metro nga 20 nago yagira. Kandi ifite amababa menshi. Ifite amababa menshi. Ikindi nanone nuko umuntu ajya gutereta mani avuga amagambo meza ariko yagera mu rugo akazavuga amagambo mabi cyane. Sango yita karabye atangiye kumwita ikintu mane. Eh cyo koza. Ajya kuzirya biracanze fo. None se mane ibindi bincanga suko twicaye ku ntebe y'ishuri. Tuzi ko tuzabona akazi ariko twararangije dukurura za rakirete mane. Wende bijya bikubaho se? Eh nanjye bimbaho mane. Aha. Sha nanjye birancanga fo. Biragucanga. Ibiki se waraye wagapeti bakagere. Nje birancanga ukuntu imodoka ya boss irara hanze safari irara mu nzu birancanga birancanga ibaze safari igura 300,000 imodoka igura 300,000 birancanga ko biranacanganye my phone ese mane wewe naki gucanga eh mane shamani nanje birancanga ibintu byinshi cyane nta narondora mane mane birancanga ariko ujya wumva ikintu hene ise kuri mu buryo inuka akiranuka cyangwa ukajya ukajyana ibiziritse ibinuka shaka ikaritse yose ariko shumi yagi igeze mu mavuta yivuye mu mavuta irahumura cyane eh akuzi n'ukuntu bivuga bivuga eh uba wumva mane utazi uburyo bimeze ariko shayive mu mavuta maniga wayimo byo sukareba mane ibihumura fo uzarebe ariko novira nancanga mane uzi kubona mane umuntu umuzungu ubundi yo yambaye imyenda yo kumazi yabariyo kumazi naga yajyana mu isoko ariko mane none ubirancanga uburyo twebwe tubivanga mane ugasanga baby niyo yambaye aka bikini mane agiye muri shop agiye guha kandi yagombye kujya kurina horina mane men ibincanga nanjye ni byinshi naga rimwe mwenyine mane mba nibaza ukuntu kera umukobwa yagendaga ku myaka 16 nta kintu yambaye ukabona nta problem nta kibazo ariko ubu ngubu uriyambarira kabisturi kawe wakushyiramo cyangwa se kukaminika ugasanga barakwibaza hatu yacinka amabere ese icyo nibaza nabure igisubizo kandi naho birabicanga ubundi kuki kera batabyibazaga ubu ngubu hari ibindi birenze twameze tukabakobwa tuba dufite mbere cyangwa nimyumve yacashaje man hango birancanga kabisa ako eh man ako uje ubona kuntu man bikara akantu gato yari kikaguhesha ibintu bikaze man ura bike rero nayo na igicanga kabisa usinyishije wese akoresha bike ugiye kurotera wese akagukoresha bike cyaje birancanga man ikindi rero kincanga man ururebye man mwisi umuyaga nufatika ariko man ukora ibintu bikaze muri umuyaga ufate iki ufate inzu umuyaga uraduhira nk'iyo uri mu bintu bikaze muri sikosi ikomeye yashaka umuyaga nawe uragufasha ukamukasi ugatera imana ibyo bintu ni ibyo bincanga cyane imana uzi yuko uvuze kuri uyu muyaga ndibuka mana ejo bundi hari umugabo twagendanye tumaze kugendana yari uruzingo nkanjye nyine tu ngiye kubona mbona umuyaga uramutwaye maze tunabigenje hirya nahise mfata amabuye menshi cyane mpita nikubita mu mufuka ewa uwo muyaga se wongeye kunkoraho komera n'amavunda akumiro ni uvuga ngo gira toke akumiro ninda naho amavunda arahandurika samanika cyako zari mfite ibintu bicanga mane mane birancanga kabisa mane uzi kubona umudemu urimo mugenda mu nzira mane yambaye akabindi mane ubona ari ukuntu nyine wababwira nawe uzi kuba bafite utuntu baga yakuramo nka fone agiye kwita ba mani biki kagwa kuyitora mani biki y'ijana ryose kuyitora bikamunanira kubera iki niyo unamara itaragutse kandi aba yajyamba yabizi neza kugomba no kubona ibintu biracanga byatanga aruzi kubona umuntu mani ngo akagenda ahantu mu nama kandi ubwo ngo telefone ngo yayishyize siransi ariko mani bamuhamagara akajya kwitaba
akasohoka man kandi ngo ngo yisize siransiye ngo ibintu ibintu biranca n'uzi bona ko bazanye utuntu tutumashini kuri kuri moto umuntu yishuriraho man wari giyenda kuri motari motari kukinyoni nanga agahita kubwira igiciro kandi akagombye kukivugana n'imashini man kwishyura manyo ibintu biranca kandi koko numbeshe ngo imashini niyo ikora akazi umuntu yishura ku mashini ariko kubwira motari motari agahita agahita kubwira igiciro wagira wabwira ngo ngurishura ngurishura ngomba wapi ngurishura ngo nawe kwenza kandi mani bara ibyaye kwa ruka biranshanga mani nange rero buriya bigira bikunda no kugucanga na none yuwo ni igitseri igitseri kingiki kitarushi note agaciro ariko kikaremera kuri irenze bijya bincanga cyane na none ukabona none na televiziyo na radio biri kuvuga man hari wari kuvugiramo umuntu kandi utabonaho yicaye ibyo bintu birancanga na none man nkatekereza nkabona indege ku niguru kurayibona indege ndayibona ariko indege ikaguruka man naba bifite inyirabo ikaguruka abandi bakavuga ngo ukuri kw'imana indege ni tekinoloji ariko iyo tekinoloji y'imana ancanga ukuntu umwana amara amezi icyenda mu nda ya nyina atari yoga ariko avuka akimara kuvuka uwo munsi akaba atamara n'umunsi uyu atari yoga mwana gusa cyo koza mani nanjye birancanga we nsha birancanga ubona mani hari ibiryo urumva hari ibiryo barabiteka mani bigashya umuntu akabirya akureba noneho uburyo umuneke umuneke umani wabangura ahiye kandi batawutetse mani birancanga mani ariko njye ibincanga ni byinshi aba kiva ngo dukire udupfukamunwa ku munwa nyirimba ko imirimo bayidoze ubusutwa burangiye nkavuga nibyo noneho kugenda mfite umutekano ewana kuko imirimo bayipfutse nta nzongera kumvuga nkumva aragira nta kibazo ahubwo byarushije baravuga bakavuga ahubwo imirimo bakongera ngo bayidode ahubwo barayidodoye njye mani birancanga pe ubusutwa waba ushakaho buca bwa hafi njye ni byinshi kabisa nakundi nyine ngira byo biri mu bindembya pe mwino mubahwere nawe.